Uyu mwana uzwi cyane ku izina rya Dani, ndetse akaba ari umwana ukina ndetse akanabyina mu muryango w'abana witwa Moriox Kids. Ngira ngo murabazi cyane, kuri TikTok barahafashe baba ba mbere mu gihugu cyacu, ndetse bajya no kuri Facebook n'izindi mbuga zose barahatwika. Gusa uyu mwana witwa Dani ashobora arimo aravugwaho amakuru menshi avugwa yuko uyu mwana Dani ashobora kuba yaravuye muri iri tsinda ry'abana rya Moriox Kids, akaba afunzwe. Ese ibi byose nibyo? Twifashishije amakuru Dani Dora yatanze, tugiye kumubaza uburyo byagenze, ndetse atubwire uko byari byifashe, ndetse nimba ibyo avugwaho ari ukuri. Nguwo rero Dani Dora avuga yuko ngo abamvuga bo ntago banzi, kuko jyewe ngo meze neza, kandi ibyo kuvuga ngo ndafunzwe, navuye muri Moriox Kids, ntago ibyo mbikozwa, ntago ari byo. Ati ayo makuru yose muri gutanga ni ibihuha. Gusa nawe urenganyije amaso muri video ziri gusohoka ubu ngubu muri Moriox Kids, uri kubona yuko uyu mwana Dani Dora atarimo, ahubwo ukabona ko yerekeje amaso ku buhanzi bwe, kuko amaze kuba yasura indirimbo zigera muri ebyiri nyuma yuko asohoye indirimbo Nabona, igakundwa cyane kandi itarakozwe mu buryo bugaragara cyane ngo byite yuko ari amajwi ameze neza cyangwa se ari indirimbo nziza ya danger. Ukabona yuko ayikoze mu buryo bworoheje, ariko ikaba yarakunzwe n'abantu benshi, ndetse benshi bakaba bagenda bamubwira ati "Courage musore, courage musore, turagukunda cyane." Uyu munsi rero yongeye kudutamo iyindi ndirimbo, ayita Bombe. Ni indirimbo agarukaho ku bantu bagiye bamuvugaho ibihuha, abantu bagiye bamuvugaho ngo ibintu bitari byo cyangwa se atishimiye. Yaje kuba yabashyiramo bombe, ikaba iri bubafashe kuba bagabanya kuvuga ibihuha. Ni inkuru rero yagiye icicikana kuri izi mbuga zose. Ndagira ngo mugenzi nawe, niba ukunda bano bana cyangwa se ushaka kumenya n'ibindi biganiro byose, kanda subscribe, ubundi turaje mu kanya tuguhe bya bindi byanyu mushaka.